Basuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ikibazo gifitwe n'ababyeyi benshi pe, kandi urabona ko abana benshi bari kugirwaho ingaruka n'iki kintu bakorewe. Hari abana baroga ariko ntibapfe, bakabaterereza ibintu bituma batumvira ababyeyi babo. Hari umwana ukubwiza inani na rimwe ugahita ubona ko byanze bikunze uwo mwana. Hari ukuntu umubyeyi ahubuka noneho agakubita umwana. Muzi ko uramutse ukubise umwana baterereje imyuka mibi, ababimuterereje aricyo baba bashaka kuzamwicisha inkoni. Uyu nguyu wamukubita ukanamwica, icya mbere cyo ntiyumva, icya kabiri ntiyubaha, icya gatatu ntatinya, icya kane aba ameze nk'ikihebe. Ubuze ubuyungu nguyu wamukubita ukabivamo, niyo watyaza inkoni icyaye uretse kumuca ibisebe ukajya uhora kwa muganga umupfukisha, nta kindi kintu gishobora kuva muri za nkoni. Uyu nguyu rero ntabwo akubitwa. Nibyo aracyahwa, arakubitwa byo munyafu wigisha umwana gucyaha ni byiza cyane, ariko nanone umwana ukorerwamo n'ikindi kintu. Aba bana baterereje imyuka mibi, niyo wakubita ute ntabwo bakumva, kuko nabo ntabwo bari bo. Ugasanga umwana yize kwiba, noneho umwana baterereje urwangaro cyangwa se kwangara shuti, ariba ku buryo niyo ejo yaba afite. Ntibona ko turi mu bizami, mu bihugu bimwe na bimwe bo bari gukora ikizami cya leta, ku buryo uyu mwana ubundi abenshi bari kwita ku icyo kintu barimo. Sinzabona amanota ngayo bizagenda gute, uwe urimo ikino kintu urimo iyi myuka aravuga ati nihe mama yashyize isakoshi, nihe papa yashyize ikofi. Mbese ibyo ntabwo bimureba ibyo kwanga ikizami, reka nta kintu bibabwiye. Rero uyu mwana hari uburyo butandukanye yafashwa, hifashishijwe ibimera cyangwa se amasengesho. Ariko hari nubwo uba waragerageje mwagize ngo saruburira umubyizi mukwiwe, ntako batagize burya. Hari ukuntu umuntu ahura n'ikigeragezo gikomeye warangiza ukamubwira ngo nasenge, nyine nasenge kuko ni nabyo nta n'ubimurusha, nawe yaragerageje. Ariko hari indwara zimwe na zimwe ziza ku muntu zisaba ko ubonye umuti wizeye aho wawukuye, ubonye ibimera byuzuye bidafite ikindi kintu na kimwe kibivanzemo, bidafite izindi mbaraga ziri mu ibyo bimera, bitabuza ko ushobora kuvura umuntu wawe. Ni nk'uko turwara no mu busanzwe tukajya kwa muganga, niyo mpamvu twishyura ubwishingizi. Aha rero ku mwana umeze gutyo hari ibimera bishobora kumufasha, ariko kuba umuntu yavuga ngo ni ubu bwoko cyangwa se ni iki ngiki byagorana, kubera ko ntabwo tuba tuzi aho byahereye, nyine ntabwo tuba tuzi intango yabyo, ntituba tuzi nyiri ukubikora icyo yari agamije, ntituba tuzi icyo yakoresheje. Bisaba kuvanga ubwoko butandukanye bw'ibimera, noneho uyu mwana bakajya bamubimukoresha. Hari ukubikaraba mu mazi, hari ibyo bashyira mu ziko, hari n'ubundi bwoko bw'ibimera butandukanye. Aha ngaha rero bamwe mugiye kumbwira ngo nese kutatubwiye ibyo ari byo, muzi ko hari ibimera abantu bakuru bakwereka akaba adashobora kwibeshya ngo akubwire izina. Niba ariko njye numva bavuga ngo ni uko ngo iyo bavuze izina ryabyo bo akaboko ko kuvura ngo baragatwara, kuko erega ntabwo abantu bose turi beza. Umuntu akwereka umuti kubera ko azi neza yuko usanzwe uwutanga ugakiza abantu, akagenda akawivurisha ukamukiza. Wowe wakongera kuvurisha wa muti, ntukize ba bantu, kubera iki? Yaragiye arawica. Niyo mpamvu rero abantu bamwe niyo akwizeye ubwo aba yakwizeye akwereka umuti ariko ntakwereka izina. Niyo mpamvu hari ibimera nanjye nzi amasura ntazi amazina, kubera ko nyine nuko mbizi nyine. Ahangaha rero ikintu cyakihutirwa, hari video nabateguriye yo gukoresha indimu, umunyu, buji, romaji. Murambwira abafite iki kibazo ndaza kubaha linki muzayikore, nta mpamvu yo kubisubiramo kandi narabiteguye. Icya kabiri ni ukwandika amazina y'uyu mwana kuri buji
sinzi icyo mwandikisha muzareba igifataho, warangiza ugafata iminsi irindwi, umunsi buji yawo, umunsi buji yawo, ukajya usengera uyu mwana ugarura urumuri mu buzima bwe, kuko haba harajemo umwijima, ariko hagafatanyamo no kumuganiriza, kuko bariya abana bameze gutya ntago bakeneye igitsuri cya kindi kiremereye cyane kirimo umushiha n'amahane, bakeneye imvugo ituje, bakeneye umuntu ubaganiriza nawe afite ubumuntu, afite gutuza muri we, pana rya jwi rihanitse, uriya iyo umuhanitseho ijwi noneho ahita arahuka, icyo bita kurahuka, mbese ahita azamuka. Ntago ari byiza rero, bisaba kuganira nawe umugaragariza urukundo rwinshi ruruta urwamugaragarizaga atarafatwa n'ibyo bintu, nibwo agenda akanguka, ukamubwira ko kwiba atari byiza, ntumubwire ngo umvange uzabikinga usigaye wibanga ibi n'ibintu, oya, hariya ahubwo arushaho kubikora akavuga ngo numvise ko ababyeyi banjye batanyemera ngo nzabikora ikiba kibe, oya, uratuza ukamuganiriza utuje, ikiganiro cyanyu nibura amajwi yawe atuje agenda yibukamo ibyo wamubwiye, nicyo kintu gishobora kugarura uyu mwana ku murongo. Hanyuma ubwo iyo miti mushobora kunyandikira mu gikari, iyo mbashije kubona nkaba nabaha amashusho yayo, iyo nabona uyikeneye wenda nkaba namurangira aho ayikura, nzi neza kandi nizeye, ndumva ari cyo kintu cyaruta, ndumva ari bwo bufasha nabaha, ariko ibi ngibi mbabwiye byakorwa byihutirwa. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.